Ngiminsi itanirirenze nyina w'umuntu Josiane utuye mu mudugudu wa Ndengo mu kagari ka Nyamabuye mu murenge wa Gatsata we n'abana be batanu barara ku gasi nyuma yo gusohorwa mu nzu n'ubuyobozi bw'akagari ndetse n'umudugudu ngo bitewe n'uko yabuze amafaranga yo kwishyura inzu amezi akabashize ari abiri ngintandaro zo kubura ubwishyu ngahani n'umuntu atari yishyurwa amafaranga yakoreye muri VUP ibyo avuga ko bambuwe n'umurenge bikaba bimuviriyemo kurara rwantambi we n'abana iyi nzu rero nyimaze mwamezi abiri y'ideni bansubimo kuwa kabiri mvuye muri VUP gukora guhera n'isaha ntabwo turahembwa kandi niho nkura ubushobozi honyine nyimaze mwamezi atatu nabaga muri uyu mudugudu nanone n'ubundi ni hepfo muri Ndengo naho nari mpamaza amezi atatu ariko ho nahavuye nta kibazo dufitanye kwari ukubura amafaranga ubwo mbona ndi ndazanishyuriye nyuma yaho rero bita bihagarara sino njya kubona n'akazi aho nongeye gukorera nibwo bagize gute niko bahise bansohora muri iyi nzu tutaranahembwa nange nkifuza ubufasha yuko bamfasha kuko ngiye ndi mu cyiciro cya mbere mfite abana barindwi n'abuzukuru babiri ubwo muri abana icyenda Intandaro zo gutangira ubuzima bwo gukodesha ubwo twamubazaga impamvu atakwerekeza iyo yavukaga yadutangarije ko we na mama w'umubyara bari batuye mu murenge wa Gisozi ngo ariko leta yaza gusenya amazu yubatse mu bishanga n'inzu yabo ikagenderamo ibyatumye batangira ubuzima bw'inzira y'umusaraba aho tuvuka twebwe aho base bagurishije twaguze inaha inzu baza kuzisenya kwa dutuye ku Gisozi twabanaga na mama amaze kuzisenya rero twuke turagomba turi kodesheza bisanzwe yinzi yana nakuyishyura ubundi ubundi cyane akoraga nafataga abana abajyana kwa mama nkakora nakongera kubona ubushobozi nkagaruka nkashaka inzu ubwo rero mama nayo baramusenya ahantu ari aracumbetse yibera hirya za ntuza zo ku kinyoni niho aba mu nzu akodesha nawe kongere bansohoye nta hantu nari mfite nari kujya ntabwo nari gufata abana barenze bange ngo mbajyane muri iyo shamburete ubwo ho bansize n'aha niho nkiri hanze uyu munsi ni uwa gatanu nafashe iyo umuturanyi atetse aba bana nibo bagaburira twebwe ntabwo turi guteka ubu n'ubuzima bumushaririye ndetse n'abaturage bakaba barimo kumutabariza ngo kuko ubuyobozi butageze impuhwe ngo bwishyure amafaranga mu mibereho ya VUP cyangwa se bamukodeshereze kuko ari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe ngo we n'abana be bazagwa ku gasi ngo batakwicwa n'ibisimba bakaba bakwicwa n'umusonga bizamurya kubera ko iyo harayinshi ari wenyine kandi ubona ari no mu gihe cy'imvura afite n'abana batoya urumva byabo nibwo bishomba bitamurya n'abana bashobora kurwara bitewe n'imibu imvura byose bamusohoye kuwa kabiri kuva kuwa kabiri nyine arara aho hanze ibi mwabyakiriyemo twabyakira dute se ko natwe tutanamufasha ubushobozi dufite natwe ngo tumufashe ubwo nyine biratubabaza ariko se twabigenza gute ahubwo se nk'ubuyobozi bwamusohoye bwo bamusohoye babona bamushyira hariya na bari abana ngo bigende bite ntabwo byari bikwiye byabaye kubanza bakareba ukuntu bimeze nyine bakamusohora bazi aho bamujyanye kanamuhemba yenda akaba yabona hawa none se ubundi bwo nimba barabakoresheje ntibabahembe akaba n'ubundi noneho banamusohoye hanze yaranakoze nta n'inkunga bamuha nayo yakoreye ntibayamuhaye ngo yifashe ubwo byo bimaze icyo VUP yabo ahubwo ngiye ibintu ahubwo ngiye mbanza kugira ngo ari kwimuka nabibonye ari umunsi imvura igwa cyane n'iryarira ndumva ari kuwa kabiri nibwo nabibonye hano hanze ahubwo ngiye mbanza kugira ngo ari kwimuka bukeye ndongera ndabihabona kugeza ejo nibwo numva ushaka kuvanga umudugudu ngo yaje kwaka ubufasha kugira ngo bamuhite ikintu atahe ahubwo sinzi ko nabo byaje kurangira ahubwo ngubwo leta nimuha ubufasha kuko niyo yasenya inzu nimba bamufashije inzu bakayisenya yabo bakagombye kumwubakira n'izo ntabe hanze ku murongo wa telefone twavuganye na Nyampinga Eugenie we nyiri iyi nzu atubwira ko inzu ye yayishakaga ngo ubundi leta yakagombye kugira icyo ifasha umuturage wayo ikibazo twaramwihanganiye bihagije aramaze n'amezi abiri n'igice ubwo rero ntaho nageze ngo ntacyo nakoze ubwo rero ubufasha busigaye numvaga ari ubwa leta kuko nange nzanye nari nkikeneye
Ibi byatumye tuvugana na Mudaheranwa Regis umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo wungirije abanza gutega amatwi ikibazo cy'uyu muturage. Aha nibwo yahise akira umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata ku murongo wa telefone, nawe avuga ko koko aba VUP batari bishyurwa ngo ariko uyu munsi bamaze gukora raporo yo kubahemberaho ngo mubavuye mu bishanga ukaba yakodeshaga mudugudu wa Ndengo bona akaba yananiwe kwishyura gitifu w'akagari na mudugudu ngo bamujugunye hanze ngo arara ku gasozi nkeka yuko nyina ngo atageze ku biro by'umurenge. Papi, uyu ni gitifu w'umurenge? Yego yego. Ayo makuru wabo yazi murebwe? Oya, mwana narenze. None se papi, uri hafi y'uwo muturage? Eh, umuturage turi kumwe. Mumereze twumve. Niko mada? Karama. Ngo uba muri VUP? Niho mpamba muri vipamba mu kicuru cya mbere. Ah. Ah, ngo babarimo amafaranga angana iki? Nge bandi mwintuza imibyizi bari nimo 22. Eh, ari deni abantu babarimo murengwe. Nyina, na deni tujya tubabamo uyu munsi nibwo basabe ayo kukwezi. Wo ayivuga na yahe mada? Na amafaranga twayasinyiye kuwa gatatu. Ejo ni ukuvuga ngo twujuje icyumweru kuwa gatatu, uyu munsi twari kujuje icyumweru n'umunsi umwe. Kandi ngiye kuva bansohora mu nzu sindongera kujya gukora kuko nirirwa ku bintu n'abana. Nyine icyo turimo kuvuga? Ubwo ni public works murewe? Yego. Iyo bimeze bite? Byose bayasabye uyu munsi, bamaze icyumweru kimwe bakora. Umurenge urahazi mata? Yego. Yana yo ganira n'umunyamabanga ashaka gukora uwo murenge, sibyo? Bwana Mudaheranwa Regis yasabye ko nyina w'umuntu yahita yerekeza ku biro by'umurenge wa Gatsata bakaba bamushakira inzu yerekeza mu muryango we, mu gihe hagishakwa inzira yimbitse mu kumukura muri buno buzima bumushaririye yaba we n'abana. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valenti papa. Aha ni mu mudugudu wa Rugarama mu kagari ka Gahombo mu murenge wa Kigoma, ni mu karere ka Nyanza, niho umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera, aho twasanze umuturage witwagwa neza Seti uba mu kazu gato k'akavurivundi na kazu karenda kuzamugwira. Ni inzu itagira idirishya habe n'icyumba namba, ariko ayibanamo n'abana batanu ndetse n'umugore, bikongera ariko bakararana naye ni muri aka kazu. Uyu muturage agana na BTN TV avuga ko ngo abayeho mu buzima butamworoheye kuko ari umukene cyane, dore ko ngo yabuze n'ubushobozi bwo kuba yakubaka inzu nini yakwira umuryango wose. Aka kazu ngo kugira ngo abashe kukubaka ngo byate nuko ngaho yacumbikaga bagendaga bamwirukana bitewe no kubura ubushobozi, akaza guhitamo kubaka aka kazu bijyanye n'ubushobozi yari afite. Ikibazo afite nuko nta bushobozi afite, ndi umukene bahantu nyine iranzu nayo yubatse mvuye mu icumbi. Bonye nkuru tubati tutandaga ko nkomeze ntanga amafaranga ya y'icumbi abane kampe kugomera gonda akumbashe ni nk'abari mu muryango Imana impa nyine nzakongera. Kino kibanza ni cyanze. Mfite abana batatu. Hayeho mpinga umusiri. Nabaho umusiri nkate bagateka akatukarya. Nta kundi ubwo nuko. Munje nyenda yigira ubwo nuko nta bushobozi mfite. Munje nyenda ndayigira. Kuko nanjye nawe wayigira uri mu nzu imeze kuriya. Ngo nta kundi nabigenza. Ngomba kuyigira ariko noneho Imana ikamfasha. Gusa ubwo umunyamakuru wa BTN TV yahageraga
twasanze muri aka kazu nta cyumba na kimwe kibamo, ariko tuhasanga amahurunguru y'ihene n'agasamba ryamaho n'umugore n'abana we. Ibigaragaza ko bariho mu buzima butaboroheye, bakifuza yuko ngo bakubakirwa kubera nta bushobozi bafite. Uyu muturage ababazwa no kubona abandi baturage batishoboye bagenda bafashwa bakikura mu bukene, ariko we ngo ntakatagize agaragaza ikibazo cye kuva mu nzego z'ibanze kugeza ubwo ngo yaje no kwitabaza urwego rw'umurenge, ariko bose ngo bazahatuye ndetse ngo nabo barahagera bakumirwa, ariko ngo bakamwizeza kumufasha nyamara amazi agahera mu kirere. Ndasaba aho ko nakubakirwa nkabona aho kuba heza, kuko n'ubundi bushobozi mfite ni bukeye. Kuko umuntu amaze iyo umuntu nkanjye maze kujya mu bana batatu ntafite ahomba, bambaza amafaranga yo ku ishuri, bambaza ibyo kurya, bambaza imyenda yo kwambara, ndumva nta kuri kuntu nabigenze. Hari amabuye nyine nayo kumfasha kugira ngo umuyaga utayahuha ariya mabati, ariko iyo imvura iguye hari imitonyi birara ariya mabati nayo naguze ari inkuru avuye ku yandi mazu. Rero twegeye hejuru tugiye turimo imvurego nyine tubasha kwikora aho tugiye kwinyiga kuya mu mvura itatunyaje. Uyu muturage ngababazwa nanone cyane no kubona baramushyize mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe, ibyo avuga yuko ngo iki cyiciro ari cy'abishoboye kandi mu bigaragara ari umukene nyakujya, ahubwo akenewe kuba yafashwa. Dore ko anavuga yuko ngo kugira ngo ubone n'ibyo kurya bibagora cyane bitewe nuko ngo abanza kujya gukorera umusiri maze ngo bakabasha kubona icyo bashyira mu nda. Iba njya guhingira igihumbi, ubu n'icyo duhingira cyangwa se cyabiri, wagikoramo ifu y'umwana ukagikoramo imboga ukanazizigama amafaranga yo kuba yakubaka indi nzu. Icyo nsaba ni ukunyubakira kuko nta bushobozi mfite bwo kubaho. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV nabo bavuga yuko inzego z'ubuyobozi iki kibazo cy'uyu muturage utishoboye bakizi, ariko ngo habe n'umuganda bigeze banatekereza kuba bamukorera, ibyo bavuga yuko ngo bibabaje cyane. Aba baturage bifuza ko ngo uyu muturage yakubakirwa nk'ibisanzwe bikorerwa abandi baturage batishoboye. Icyo twasaba leta nuko mwatuvuganira ukagera wenda no ku nzego zo hejuru, kuko izo hasi zo zirabizi ko atuye ahangaha, nuko zo zitabishyiramo ubushake. Byagera nko ku nzego zo hejuru kugira ngo byibura n'inzego zo hejuru zimanuke zize zibibone zirebe ko zamufasha. Iyo abantu bamaze kugira umuryango ibibazo byabo barimo babigwiza, njye rero nkabona byarabananiye kwirwanaho, nkabona mwabakorera ubuvugizi bakabashakira ahantu baba. Iyo umuntu amaze kubona haba aranahaha bikemera, batuye ahantu habi, ingaruka imvura ishobora kubaza ikabatwara, dore dusigaye tugusha imvura zimeze nk'ibyorezo. Kandi ntekereza neza ko igihugu nacyo cyaba gihombye. Mukanaganzwa Brigitte ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kigoma, ku murongo wa telefone agana BTN TV avuga ko ngo iki kibazo cy'uyu muturage bakizi, ariko ngo yaje gushyirwa ku rutonde rw'abazubakirwa, ndetse ariko ngo bazanamushakira n'indi mirimo yamufasha mu gukomeza mu kwikura mu bukene maze ngo akizamura mu bikorwa by'iterambere. Abantu bakeneye ubufasha nk'ubwo badashoboye, yego dufatanya tujyana n'abaturage n'izindi nzego zidukuriye, tugafatikanya abantu bagafashwa. Ubwo abantu bazareba igishoboka uko ubushobozi bugenda buboneka, nabo bakazafashwa nk'abandi nabo babigizemo uruhare. Uyu muturage gwa neza seti ubwo twageraga mu rugo rwe twanasanze nta bwiherero bwa tuwaleti afite, metero yacukuye ni metero imwe gusa, ariko usanga ubu bwiherero butumwaho n'isazi ndetse bunanyagirwa. Ubuzima bw'uyu muryango ubayeho ni ubuzima bukomeye cyane busaba kuba bwatabarwa hakiri kare maze bakubakirwa nk'abandi bakabona warambika umusaya. Si ubwa mbere inzego zitandukanye zikunze kumvikana zivuga yuko zizafasha abaturage nk'abatishoboye, nyamara isubiye inyuma usanga bafashijwe ari mbarwa, nyamara isubiye inyuma usanga bafashijwe ari mbarwa. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, ahandi ni mu kagari ka Gahombo, ndi mu murenge wa Kigoma, mu karere ka Nyanza, mu ntara y'Amajyepfo.